ahubwo reka dupange gahunda komera rero samoya cyasubyas sambere cyasubyas satatu cyasubyas sayine cyasubyas shitatanu cyasubyas satatu kurya tukaje muri pose tukagaruka saa saba cyasubyas samunane hari gitumba ni cyasubyas saa cyenda ni cyasubyas saa kumi ni ya cyasubyas saa kumi n'ebyiri ni ya cyasubyas samoya kumeza sambere kureba televiziyo satatu cyasubyas gahunda ubwo ni Jesus is Lord. And aya. Mwaza mugabo waje wacyumvisha. Ndume. Jesus. Ije zona nyikura mose. Nagikubise, ndagikubita, ndagikubita, ndagikubita mpaka kizanya amazi. Urya kiryo bakurukira nurira none uranze kiryo umva reka nkubwire uyu munsi nubwo nakitonde ndagicupa koko reka nange sinigeze mpagarara ariko nabanyagi ukubitishije ifurushe nagicapye bya bakira yumva neza neza kitayumva se wowe sahubwo wayumvise ute niwe icyanjye kirafashe icyanjye kirafashe akiba yishyiremo nawe uyumve Yumve nibishoboye. Bose niyo nayishyiramo twagikubita cyane. Yumve nibishoboye akazi. Yego ya ahubwo nayiwe. Ubugari ntawe ikubita. Ahambgaho. Ariko za nimugoroba. Mwari wari yibi. Uzi ko wajya ngo ari wari ya mavubi. Yes we. Umunsi umwe uje. Urugo ruze rwuzura imbariro. Uzi ko urugo rutarimo umugabo di ruba rwarasenyutse burundu. Yagashwingi. Ubwo uri murangijije. Umunsi undi yahageze murumva ugize ngo nawe nukuzamubwira oya ego si cyo nkubwiye cyo nta nange kwibanga rya kabariro ndaroze rega burira nwe se ngira kwemera ko rwo rusenye ukamari umva mariro zuzuyeho rwose ibanga na kabariro vuta ni kuvute urubariro ubundi ikizakugura umukozi w'umuhanga akora amanywa nijo nta kuruhuka nta mpamvu zo kuruhuka nta sigira ngo uzarebe n'ikibuga cy'umupira hari ikibuga cy'umupira kitagira mita ndabyumvise mita ya mbere mita ya kabiri ubundi chapa chapa ubwo gahunda ninyi ni byasu ni byasu byasu ahubwo reka dupange gahunda komera rero samoya byasu byasu sambere byasu byasu satatu byasu byasu sayine byasu byasu shitatanu byasu byasu satatu kurya Yes, tukaje muri pose tukagaruka saa saba cyasubyas samunane hari gitumba ni cyasubyas saa cyenda ni cyasubyas saa kumi ni ya cyasubyas saa kumi n'ebyiri ni ya cyasubyas saa moya kumeza saa mbere kureba televiziyo saa tatu ni cyas gahunda ubwo ni cyasubyas ugize naho ubundi buriya gahunda igomba kuba gahunda reka burya reka mubwize ukuri ni nkarinka ujya kuyikama nabanza kuyiretesha ntikuzikwa aribyo kuretesha byuba ubundi ibintu byose naje gusanga byitwa na hubuhubu aho umuntu araje abaye nkuranutse mu giti ngo cyasubyazo gusa mu by'ukuri mutegure utabanje no kubyiga rega nicyo ngukundi no kubyiga urabanza ugategura ubu ngubu hari abantu bari kwitwaza guma mu rugo bakavuga ngo twegerejwe ibihaha twegerejwe ibintu bakabirira kubimara oya ntawe ugenda kujya twebwe ni gahunda ureba ni ukuyishyira ku murongo neza nkunda kugenda neza oya pfundura ayo mazi ahubwo atuzi ubundi mukanya twigere no muri dusha ariko niko bimeze tubanza duce mu kinamba ubundi nituva mu kinamba cyasubyase murimo muratsa kuriza bite byaha ariko si nk'uyu mumbere kugirishya mwangwije kuryama umve umve rero umve ibyica amahirwe ni iri ngiri hawuje kumara iki usibye ko umuntu agomba kuryama akiruhukira none mwaje kugirishya ayo ni ya mashyari yanyu ayo ni ya mashyari iyo turi kushwana ko mutazi ko mwagirishya mujye mu nzu yanyu Shari iyo turi kuguruka ko nta n'umwe mbona ko bataza none mukurikira wange n'ubundi ntabwo ariko yumvise kugurukira iwanjye mubera yumvise turi mu binurira turatangiye kugwa ku ngingo y'ikinove yose y'ikinove ahuruzwa n'ibiganiro ikiba kibashimishije mwamushe dushwane ngo ahamagare urabona nasinzira n'urusaku mufite ngaho muri za byasubyasu muri mu biki n'ibiki
Nu, ndavuze ngo shenyo. Cyasunyira. Andaya. None se niba nayo mukaba mukunda. Do kabakizi. None mwagiye mu buriri. Mu buriri kuguriye kugasa. Ariko mwanze tukota nakagasusu. Shere none. Buye niba batangiye amagambo n'ubujujuka na karogete nuyi kamwe sasana eba gende babona kwete kwete babona kwete kwete aba banya bandoje bakire rimwe oya mugira mashari cyaza kubona kabaturage uyu ko mudabura kubona taro ugize byutse n'amakuru urarana surprise utesha none sibyo birabareye none se ndara n'iki kiki hanyuma se twabukije ngo cyasu reka hubo tubice tuba disturbing oya mujye ku disturbing none se cyasabyasuriraho cyebyo birahe ndese mu byukuri turuma turagutegura ngo n'ukuza kunera amashyari urwayeho muri kuza kunera irari mu ngiza za cyasubyasu nkubwo mukanyu ugiye kuri toilette ugasanga namwe betanye mu cyumba ugasanga ngo bamutwara muza kunera irari kubera kandi nawe ibyo uzanye cyase kandi ubizanye ibintu byashize wagira ngo se abyumva mada ibiki byashize respect yourself kanamubwiraga ejo bundi yaje gutira arangije asanga udahari ngira ngo nyimutize ariko ndabyaye kuko ambuje gutiza ikintu ugize ngo akoshana hari jambo vuze hari jambo vuze urebye nange nakurobora ngumwibetana umugore wo muri guma mu rugura muze ahagicucu ubu hari ndinzira afite yo kujya kwa gatwa kwa kadete kwa nzira kwa kadete ngo umugabo cyangwa umugore byo muri guma mu rugo ari bo imari oji ni bari komeye original je nabonye ubwo guma mu rugo yatumye gusa twikunda Uko imeze byane isoni zo kugira ngo nyishyire hanze abaturanyi noneho sinabakira umva ko bagira ngo iki Yamura yamahindi Yamura yamahindi Yeruko kumba shingwe Yeruko kumba materaho Hana dad Ujya ngo ne bitangaza noneho twabikoreye Shit baje zisore zo kuyikora Karaka niba muzaya niba kadoga zaya nika mu nzu Ugize ngwi Nsuguru ngo ubwo tutu atabije tarukwanye Ugize turarana Ikibazo cy'amazi. Yes we. Turarana hehe. Sikore guma mu rugo n'ubundi ko nta gisambo kibaje hari. Mu rugo ni guma mu mazi. Mbana ni biraya. Ubundi se abundi umuntu Yesu tuzapfa tudatunze pisine. Aho kwaze ko. Ntaka ko tuzapfa tudatunze pisine. Sikare bya ko. Ntaka tugomba gutunga pisine. Aho kwaze ko ndawumutse. Umunsi ndi bizaba bimeze ko. Umunsi ndi. Yego no. Uyu munsi ndi hazaba hanyu. Hadasha. Hagomba gutukombera. Nico gihe natwe tubonaniye ngo turwubake. Yesu se ngomba mu rugo nirangira nzajya nguca. Yesu we. Ndi ariko byibuze uvuga uti nangira. Yibu ziko urumva none ruhereye ku munsi wa mbere rwuzuye. Umva none niba ruzagenda ruzamuka ruzamuka imbariro. Ahubwo ufite ubwoba bw'ukuntu rero ndanaza kureza abaturanyi buriya nabyo ni ikindi kibazo urwaye noneho turwaye twajya ngo twatwumvira ngo twamuhe ibisaze ntabwo ari mikoro n'intuzi ni vorime buriya vorime habamo utuntu iyo dukace kugenda tuga kugumva ngo kacho nubwo rero buri mesasa nubwo ubutaka yemo muziki iravuga cyane ndaga ubwo hantu twayikoresheje batara ikoze neza hakujya uva kuri radiyo ivuga igakurita igapyesura n'amazi yose akameneka yari mu majerekani yose agahita ameneka abatekinisiye baraguye umukene agenda anyicira radiyo cyangwa shaka uyu wa muhungu yavuga agashambo
ngajo bundi ngo ukuntu byagenze wasanga aragiye kuri radio yange yikiniraho bana nibira ya hano urase ko baya ntago ageza ntago ageza ako uyu mugaba wasanga ngo kandi ngo ntiyageza oya ariko mva nakubwiye yuko azaje umuntu uzigera n'umunsi numwe hagira umuntu ugikinisha ku cyumba cyanjye ndacyuba kazapa unire za radio yewe ngize ngo ari n'ikindi rekandi nje ngomba kugikinisha Aku Amaguru mubiri wose yawe nana ariko nizera kufita makota hanje ejo se ikibazo